Aho neza ndabashuhuje kandi mbahaye ikaze kuri shene yacu ya televiziyo ya FAB TV. Iyi ni shene ya FAB TV tubagezaho ibintu bigiye bitandukanye, inkuru z'imyidagaduro, tubagezaho ubumenyi bugiye butandukanye bujyanye n'ikoranabuhanga, kumenya uburyo ki ushobora gukoresha ikoranabuhanga ibintu bikagenda neza cyane fresh. Ikindi tubagezaho ni uburyo ushobora gufungura YouTube channel ihemba amafaranga, TikTok ihemba amafaranga, na Instagram n'izindi mbuga zigiye zitandukanye. Wowe ukigera hano tuguhaye ikaze tukubwira ngo gubwa neza kandi ukore subscribe hariya kandi no kukazogera niba utari wabikora. Ikindi kandi ukore share nimba bimeze neza. Twandikire hasi muri comment utubwire uko byifashe kugira ngo tugire ibyo duhindura, kugira ngo tubakorere ibintu bimeze neza mwishime cyane. Ntatinze rero uyu munsi naje kubabwira wowe uri mu Rwanda, wowe locate the other countries like Tanzania, Nigeria and the other countries. I say that I tell you cyangwa se ndi kukubwira ngo make subscribe, kora subscribe ubundi ibintu bigende neza. Ushobora kuba byarakunaniye gufasha umuntu umuhaye mu buryo bufatika bw'amafaranga, umuhaye ibintu by'amafaranga nyine, yes, umuhaye amafaranga bikakunanira, ariko uyu munsi ushobora gutanga subscribe. Wowe usenga Imana, niba nugera ahantu hari YouTube channel bigisha ijambo ry'Imana, ujye ubaha ka subscribe n'ubundi wikomereze. Utanze iki? Ubutanze umusanzu wawe, ndetse Imana igira iguha umugisha kubera ka subscribers watanze. Ushobora no kuba bitakurimo, ariko nyine ujye ukanda subscribe. Nk'ubu kumva iki kiganiro ugakanda subscribe, ibintu bikagenda neza. Ni byiza ko Abanyarwanda dushyigikira cyangwa se n'abandi bo hanze. Niba urebye ikintu cy'umuntu ntukande subscribe, buriya mbyibazaho, ariko nyine ni byiza kugira ngo, mpamvu ndi kuvuga subscribe ifasha mu creators cyangwa se mu small creators kugira gute kuzamuka. Hari ibintu byinshi dushobora guca ubushomeri burara dukoresheje iki? Dukoresheje social media. Uri umunyarwanda ushobora kugira uruhare mu kugira ngo u Rwanda ruzamuke, duteje imbere abana b'u Rwanda, cyangwa se si abana gusa, nari mpereye ku rubyiruko ukazamuka ku bantu bakuru, ku mpano bagiye bafite, mukabafollowinga, mukabakurikira. Ushobora kuba utabona umwanya wo kubareba iminota myinshi cyane, ariko ukagira ugakanda ka subscribe, ugakanda like, ndetse ukanamugira inama y'ibyo agomba gukora igihe wabonye umwanya. Ibyo byatuma hari ibintu duca, igihugu cyacu kigatera imbere. Hari amafaranga ava kuri YouTube iyo umuntu nk'uwo wamufollowinze cyangwa wamukurikiye, biramufasha, uburara bugacika. Iyi YouTube channel nawe ukiri hano nkubwira ngo fungura YouTube channel ihemba amafaranga. Reba video twagukoreye cyangwa uduhamagare kuri nimero muba muri kureba, ubundi tugufashe uburyo ki ushobora gufungura urubuga rwa TikTok, WhatsApp, waba warize waba utarize, ibintu bikagenda neza. Rero ba small creators ndabakomeje, abantu bajya baba subscribers bakongera bakazitwara. Ni ikintu nyine kibabaje, nkawe ukanda subscribe warangiza ukongera ukayitwara. Simbizi nuko Imana ibibona, ntabwo nzi ukuntu ibibona, ariko nyine ewana, mufashe abantu bafite impano runaka. Nyamara ikindi kandi, hari abantu baba bakora ibintu bijyanye n'urukozasoni n'ibindi bintu bigira gute. Si byiza ko bari abantu tubakurikira, ahubwo twakanda unlike. YouTube nayo ukanze unlike igira ukuntu ibigenza. Ndabakunda cyane. Iyi ni FAB TV nk'ibisanzwe, tubacishirizaho ubumenyi bugiye butandukanye, ariko umunsi nifuje kugira ngo nze live kugira ngo mbashe kuganira namwe
cyangwa se mbashe kugira ngo ngire icyo mvuga, ibintu bigende neza fresh. Ndabakunda cyane, niba utabikoze banza ubikore, ni subscribe no kukazogera, ibintu bikagenda neza. Wowe wabikoze uri uw'agaciro, ndagushimiye cyane kabisa. Kuraje komerezaho kandi ujye ureba video zacu tubwire aho tutabikoze neza, ubundi duhite tubitunganya. Ndabakunda cyane, ciao ciao.